Hello, mumeze neza guys? Nizere ko mumeze neza. Ndabasuhuje kandi mbifurije amahoro y'Imana. Njyewe meze neza n'umuryango wanjye. Abantu mumeze neza, nimukomeze mugubwe neza kandi mwishime, mwishime mushima Imana kandi mubera abandi umugisha. Imana niguha umugisha, ujye ubera abandi bantu umugisha. Abantu mutameze neza, ni ukuri I'm really sorry, nimwihangane. Namwe murabizi, nta mvura idahita, sibyo? Noneho rero uyu munsi numvishe ntabyihererana, ndavuze ati mbere ukuntu ibintu byari byifashe, basi nubwo kaba gatoya, ariko mbere ukuntu ibintu byari byifashe. Murebe ukuntu twari twashyuhagujwe, murebe ukuntu twari twashyushye, twabigize intambara. Umva guys, twashyushye. Mbega uwa gatandatu muri Montreal we! Mbega uwa gatandatu wari ushyushye! Uyu wa gatandatu wari ushyushye ku rwego rwo hejuru. Mbega uwa gatandatu wari ushyushye! Byari byakomeye muri Montreal, hari ibitaramo n'ibitaramo n'agataramo, ariko icyari gitwika, icyari kirenze cyane kuri ibyo ngibyo, cyari gishamaje, ni uko byahubiranye n'umunsi w'abamama, umunsi wacu ababyeyi. Twagize ibihe byiza, twijije umunsi w'ababyeyi hano muri Montreal. Abantu twari twabukereye, twagize ibihe byiza, twizihiza umunsi w'ababyeyi. Turangije tujya mu gitaramo cy'umuhanzi Christopher, umunyarwanda w'umuhanzi uri wateye imbere. Turagenda tugirayo ibihe byiza, aradususurutsa. Rero ahangaha iyi videwo mubona, nari mpagurutse mu rugo, murabona ko nanjye ntari ndwiyambitse, kandi nyine nk'umubyeyi nagombaga kuhagaragara mu kirori cy'ababyeyi. Namara no kuhagaragara kandi nkagera aho Christopher yari ari, urumva, kugira ngo nyine mbere kuko byari byifashe. Aha rero nahagurutse ndagenda, ndatega kubera ko imihanda yari yuzuye embouteillage. Ntabwo nahagurutse n'imodoka mu rugo, nateze bisanzwe, nafashe bisi. Bisi ahangaha zihutisha urugendo, narabibabwiye. Akenshi iyo dushaka kwihutisha ingendo dutega amabisi n'amametro kugira ngo ibintu bigende neza. Ariko ngeze aho embouteillage irangiye, kubera ko hasaga nk'aho ari kure yanjye ho gatoya, nafashe Uber, ndatega, mfata Uber, ndagenda, ngerayo, ndeba uko byari byifashe, ndaza kubereka. Ubu uru rugendo mubona mpagurutse mu rugo, cameraman wanjye yari arimo kwitotomba, yari arimo kwitotomba. Cameraman wanjye yari arimo kwitotomba. Mu by'ukuri ntabwo byari byoroshye ku buryo mbasha gufata videwo, ariko navuze nti nk'abafana banjye, abantu bankunda kabisa, mbereka ukuntu byari byifashe. Uko biri kose bamwe muri mwe mufite amakuru ko Christopher yaje ahangaha, yaje ahangaha, ndetse n'abantu bagenzi banjye badafite amakuru, navuze nti bari hano, navuze nti reka mbahe amakuru kuri uyu munsi. Wenda urasanga yahombye, wenda yahita apanga ukuntu muri iyi minsi yazajya Ottawa agahurirayo na Christopher kuri 18 kwa gatandatu. Uri kumva, wenda akajyayo akaba yahurirayo nawe. Murumva ko harabura iminsi mikeya, 18 kwa gatandatu z'uku kwa gatanu, Christopher azaba ari Ottawa, Ottawa. Abantu rero mutabizi, abantu mutari mubizi, abacikanwe hano muri Montreal, nababwira nti munyaruke hano hirya Ottawa, mugende umuhanzi abasusurutse, kuko yadususurukije hano, byari byiza cyane. Stage yayitwitse, abana b'abakobwa basaze, bavuze bati ntabwo twari duherutse kumva umuhanzi w'iwacu aturirimbira tumureba vis-à-vis, ariko kabisa uduhaye ibyishimo, urakoze cyane. Bayagaye, Kandi koko byari ibintu byiza cyane, vraiment byari ibintu byiza cyane, byaje bikenewe. Christophe rero yakoze cyane, ni ukuri. Muraza kuza kureba ukuntu byari byifashe. Abahanzi bagenzi be babanje kuri stage, barabanza baradususurutsa, baduhaho ku karori gatoya. Ubwo amasaha yari yicumye, ageze muri za saa 4:30, saa 5, saa 6, saa 5, hafi saa 6. Bamaze kudususurutsa rero, icyamamare nyine nacyo urumva kiba kiritamuruye. Yari yambaye neza cyane, biri simple nyine nk'umuntu uri mu gihugu nk'iki kandi mu gihe cya summer. Ntabwo yari yabigize intambara, ariko kabisa ubonaga ko yambaye ibiri smart ya. Christopher yaririmbye, abakobwa bava mu byabo, abakobwa barahaguruka, ye, batera hejuru, ye, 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 ni wowe wacu, ni wowe wacu, he kabisa. Abakobwa benshi mbanza bari bumukurikirane, bakajyana nawe, utabona aho bakajya, bakajyana nawe gutwikirayo. Bigaragara ko ibi bintu byabaye bikenewe. Abantu boruganije kino kiganiro kabisa barakoze cyane, ni ibintu byiza cyane. Imana ibahe umugisha, kuko urumva abantu hano tuba twihugiyeho, abantu nta mwanya uba uhari, abantu baba bahugiye mu kazi, abantu nyine donc. Kandi akenshi ibitaramo bibera ahangaha bihuriyemo abantu b'ingeri zose, usanga nyine atari ibitaramo abantu bari buhite biyumvamo bitewe n'imico y'iwacu iba itandukanye. So rero iyo tugize amahirwe umuhanzi nka gutya akaza, nka gutya Christopher yaje kabisa, buno yabikoze pe. Iyo tugize amahirwe umuhanzi nka gutya akaza, aba ari ibintu byiza, ni ibintu bidufasha, ni ibintu bituma umuntu wese yisanzura, yumva yirekuye, kuko uba ugiye ahantu nyine uri buhure na bagenzi bawe, ukaba ugiye ahantu uri bwumve bari buririmbe iby'iwanyu nyine, ukumva ni injyana y'iwanyu, ku buryo wongera kumva mu mutima wawe umeze nk'uwisanze nyine hahandi umuntu aba yara cya cyuho kiba gihari nyine kikamera nk'ikivuyeho. So ni ibintu byiza cyane. Team yoruganije bino bintu, vraiment félicitations kandi merci beaucoup, baba bakoze cyane, turabashimiye. Ni byiza, bajye batuzanira abahanzi, baze badutaramire, natwe twagure umuco w'iwacu, natwe tuve mu bwigunge, abo bifasha, bigirira akamaro, ni ibintu byiza. So rero ni uku umunsi wacu wagenze. Twagiye mu munsi mukuru w'abamama, tuvayo, tujya gutwika kwa Christophe. Christophe aradutwikira, icyamamare. So ni uko abantu bishimye b'ingeri zose, abasore, inkumi zo reka reka, sinabivugaho, nta kintu nabivugaho. Ariko vuma byari ibintu byiza. Umunyarwanda n'Umurundi wese uherereye hano Montreal, nzi ko yahagiriye ibyishimo kuri uyu mugoroba, nzi ko yishimye kandi cyane. Ya, yishimye kandi cyane rwose. Twahuriye n'inshuti zacu nyinshi, nahahuriye n'abantu tutari duherukanye, nabahuriye bamwe mu bantu ntari nazi ko bari ahangaha, twahuriye bwa mbere bakumirwa. So vraiment, ni ibintu byiza, ni ibintu byiza. Iyo igikorwa nk'iki ngiki kibaye, bitanga umwanya wo kuruhuka uhagije ku bantu, kuko akenshi nyine namwe murabizi, ibyanga ntabwo biba byoroshye, aba ari ukuguruka kuva ku ya mbere kugeza ku ya 30. Ni ibintu biba bitoroshye, umuntu atabona akanya ko kuruhuka kuva ku itariki ya mbere kugeza ku ya 30, umuntu yirwa yiruka. Hey, ntabwo biba byoroshye, eh? Ba DJ Feri barakoze kabisa, barakoze. Ibi ni ibintu by'igiciro, turabashimiye kandi tubabwiye courage. So rero ubu ngubu twiteguye ko kandi bazadutumiraho undi muhanzi ugiye gukurikiraho. Ntibakarenze. Ngewe igitekerezo nabaha, ngewe rwose nk'umuntu, sorry, ngewe igitekerezo nabaha nk'umuntu wabonye ukuntu byari byifashe kwa Christophe, nababwira ubutaha ni byiza kudahuza amatariki n'ibindi bikorwa, bituma hari abantu bamwe na bamwe batabangamirwa. Kumva nk'umuntu wavaga mu munsi w'ababyeyi ananiwe, agahita afata icyemezo cyo kwitahira, akavuga ati: "Ndananiwe rwose, reka njye kuruhuka." Nk'umuntu kandi uwo munsi w'ababyeyi akabona araburira kandi uwo munsi w'ababyeyi akabona ategetswe kuwujyamo, cyangwa se ni ngombwa cyane kuwujyamo bitewe wenda n'inshingano ze, ubwo nguwo ni umukiriya muba murase, eh? Hakaba hari nk'umuntu, donc guhuza ibikorwa n'ibindi, kubera ko byose tuba dukeneye kubyitabira bitewe n'uko biba bimeze nk'ari imboneka rimwe, ntabwo aba ari byiza. Ubutaha no kujya mucekinga amatariki neza, mukabanza mukareba ko nta gikorwa rusange giherereye kuri iyo tariki. Ikindi kintu cy'inama nabagira nk'abantu nyine bacu, mujye mufate igihe ntarengwa, muvuge muti ni amezi 3, ku buryo umuntu atangira uyu munsi abyiteguye kabisa, akavuga ati: "Mu mezi 3 njyewe nzaba mperereye aha n'aha ngaha, nzajya mu kirori iki n'iki ngiki cy'umuntu." Buri mezi 3 muduhereza umuhanzi, twabikunda cyane, twabyishimira cyane. Byari ibintu byiza cyane. Icyo nababwira ko haje Yeah, ntuzicuze umwanya wampaye kubivuga ntacyo. Mpora ndi proud. One, two, three, c'est toi ma vie. Tu sais que tu comptes pour moi, yeah. C'est toi ma vie, bébé. One. Unkoze ku mutima, yeah. C'est toi ma vie. Usa n'uwaye amazi, bébé, umubiri wahatiye. Yeah. Suzy, tugusimbura akakunyibagiza na ijuru ryamanuka sinabona ukuri n'ukuri kwiraganje n'ibitotsi sinkibibona n'umutima rutiyemera kwibishimira ikosa nakoze ndabizi nubwo nari wenyine maze kubona ko meze nk'umwuka uhumeka. Niba ari ngombwa yuko mfukama kugira ngo ubashe kunyumva, amavi yanjye aza korohe, ari kunyumva, ari kunyumva. Nukuri kwihangana byanze n'ibitotsi sinkiri umutima nutiyemera kwigishira ikosa nakoze narizi nubwo nari menye ntinze maze kubona ko meze nk'umwuka uhumeka sinabaho ndahari. Yeah. Nahoraga mfite amagambo kandi mvugana cyane, none ubu nabuze amagambo, ubu nabuze amagambo. No, sinagabaname ibigambo, ibigambo kuba kera cyane. Muri mukuru gakondo tugiye gutarama cyane. Ntabwo ntabwo sha. Guys, murabona yuko umunsi wacu kabisa wari ushyushye, ntabwo byari byoroshye. Mugubwe neza, turi kumwe, ciao.